Uwo munsi ari ku itariki 13 Ukwakira mu 1972. Indege yo mu gihugu cya Uruguay izwi ku izina nka rya Uruguayan Air Force Flight 571. Uyu munsi yari itwaye abagenzi yavaga mu mujyi witwa Montevideo yerekeza i Santiago ni mu gihugu cya Chile. Yaje gukora impanuka ikomeye cyane mu misozi miremire ya Andes, aha ni mu gihugu cya Argentine. Iyi mpanuka ntabwo yabaye impanuka gusa, ahubwo yaje kuba inkuru ikomeye ku isi yose, nyumiza kwitwa ibyago bya Andes cyangwa se igitangaza cya Andes, kubera uburyo budasanzwe bamwe bayirokotsemo, abantu baje kubaho nyuma y'ibyo byago byose bidasanzwe. Gusa ikintu cyateye iyi mpanuka cyaturutse ku ikosa rikomeye cyane ry'umupiloti utari wamenya gutwara neza wari mu bihe bya stage ya stanship period. Yitwaga Dente Hector Galala. Yatekereje ko amaze kurenga agace ka Crucio, aho bagombaga guhindukira neza bagahita bajya mu majyaruguru. Uyu munsi icyo gihe yahise atangira kugabanya uburebure bw'indege, yibwira ko ageze hafi y'ikibuga kinini cya Santiago cyari kiri, ariko ntiyamenye ko yari akiri kure cyane, hafi ibirometero birenga 60 mbere y'aho imisozi miremire yari imutegereje ngo ize guhita imanura indege yiwe. Mu kanya gato indege yisanze iri hejuru y'umusozi, mu kandi kanya gato y'indege iza kwisanga iri imbere y'umusozi igiye kuwugonga. Uyu mushoferi yagerageje kuzamura indege yiwe ariko byaranze. Indege yagonganye n'urutare rw'umusozi, amababa yayo yahise acika, igice cy'inyuma cyahise gitandukana, igice cyasigaye cyanyereye ku rubura rwinshi cyane ku muvuduko ukabije cyane, kisanga mu manga y'imisozi miremire yo muri Andes. Gusa ikintu cyari gitangaje muri iyo ndege hari harimo abakozi b'indege ndetse n'abagenzi 45. Harimo ikipe y'abakinnyi ba rugby, yari ikipe y'abasore 29, bari kumwe n'inshuti n'imiryango yabo. Abantu 12 ako kanya bahise bapfa, abandi benshi bakurikiyeho bagenda bapfa gake gake bitewe n'ibintu by'ibikomere bari bagiye bahura nabyo bikabije, ubukonje bwo mu ntuza bwo mu misozi n'ibindi bintu byinshi nibyo byagiye bica umunsi ku munsi. Gusa iyo mpanuka yabereye ahantu h'agahebuzo ku butumburuke bwa metero zirenga 600 ni mu misozi ya Andes muri Argentine, ahantu hatagirwa n'abantu byoroshye. Nubwo indege zashakishaga zarengaga hejuru yabo inshuro nyinshi pe, hahise hajyaho ubushakashatsi, hahise hajyaho ubutabazi bw'ibanze, indege nyinshi zikazirwa zigenda zishakisha, ariko n'ubundi biza kwibyusa ku munsi bagendaga hejuru yabo ariko bakababura. Izi ndege ntabwo zigeze zibasha kubabona kuko aba bantu bari barabasha guhishwa n'urubura rwinshi cyane rwo mu misozi. Indege yabo yari yacuriye mu rubura. Gusa ikintu cyari kibabaje, inkuru yari ibabaje, nyuma y'iminsi 8 ibikorwa by'ubushakashatsi byarahagaritswe ku isi yose. Batekerezaga ko nta muntu n'umwe yigeze irokoka, ariko ibyo bibwiraga ntabwo byari ukuri. Banze urebe kuba warisanze mu byago nk'ibi ngibi, ukagerwa ubona indege ziguca hejuru. Indege ziguca hejuru zo zari kuza kubashakisha, nta kuntu wayihagarika ikakurenga ukaza kumenya yuko inkuru yo kubashakisha yahagaze. Gusa mu minsi 72 yakurikiyeho, abarokotse bahuye n'ibigeragezo bikomeye cyane. Ubukonje bwarabakubise, inzara ikomeye, babuze ubufasha. Inkangu y'urubura yabazagaho buri munsi, bakubita buri munsi. Gusa kugira ngo babashe kubaho bafashe icyemezo gikomeye cyane. Ibaze, batangiye kurya imibiri y'abapfuye uwo munsi. Icyo cyari icyemezo cy'akababaro cyane, ariko cyabahaye n'amahirwe yo kubaho nubwo cyari icyemezo cy'akababaro cyane. Gusa ibintu byari bitangaje. Mu mpera z'iyi minsi 72, twihuse gato ariko turaza kongera tugaruka inyuma, abasore 3 hari harimo umusore umwe bitaga Nando Parado, Antonio Vicentin ndetse na Roberto Casafa, bafashe icyemezo cyo kwambuka iyi misozi bonyine bajya gushaka ubufasha. Cyari icyemezo cyari gikomeye cyane, cyari icyemezo cyasabaga umutima ukomeye. Urugendo rwabo gusa ntabwo rwaje kuborohera. Urugendo rwabo nubwo rutaje kuborohera, baje kurusoza nyuma y'uko bari bakoresheje imbaraga nyinshi cyane. Nubwo hari abo bagiye biheba, ariko ntabwo bigeze bacika intege. Nyuma baje kubona ubufasha. Ubwo bufasha kandi bwaje guhindura ibintu byose. Nyuma y'iminsi myinshi babonye umuntu wa mbere, maze ku itariki ya 22 n'iya 23 kwezi kwa 12 mu 1972, amezi 2 n'igice yari amaze gushira, iyi mpanuka imaze kuba. Abarokotse bari 14 bonyine mu bantu bari batangiye mu ndege 45. Iyi nkuru yari ibabaje pe.
Ubundi bagusubije imbere gatoya mbere y'uko iyi mpanuka ibaho, hari inkuru isanzwe y'urugendo rw'icyizere n'ibyishimo kuko abakinnyi b'ikipe ya rugby bandi nakomeje kubabwira hejuru nabo mu gihugu cya Uruguay izwi nka Old Christmas Club bari bafite gahunda yo kujya gukina umukino ukomeye i Santiago ni mu gihugu cya Chile. None bagiye gukina rero umukino mu gihugu cya Chile muri Santiago, baje kubona indege ya gisirikare yo mu bwoko bwa Fairchild FH227 kugira ngo ibajyane mu misozi ya Andes kuko si indege yose ipfa guca hari ahantu. Iyi ndege yari itwaye abantu 45, abo bari abagenzi. Iyi ndege yari itwaye abandi bantu 40 b'abakozi n'abandi bantu 5 b'abakozi bo mu ndege. Gusa umupilote mukuru bamwitaga Julius Cesar Ferradas yari nararibonye cyane, yari afite amasaha arenze 5,000 mu gutwara indege. Yari kumwe n'umwungirije Dante Hector Lugalala ariwe waje kugwishira indege. Kubera ko hari imyanya nyinshi yari isigaye muri iyi ndege, abakinnyi baje gutumira n'inshuti zabo n'imiryango yabo ngo bajyane ku bafana baze kujya muri icyo gihugu bafite umufana. Ngira ngo nawe urabizi ikipe igiye gukina mu kindi gihugu ijyana umufana uza kwitera courage ikagenda yimotiva kugira ize kubasha kugera ku ntsinzi. Gusa hari umugore witwaga Graziella Marian wagize amahirwe yo kubona itike ku munota wa nyuma ashaka kujya kwitabira ubukwe bw'umukobwa wiwe. Gusa nubwo byamugendekeye gutya, yaje kwitaba Imana atari iby'ubukwe bw'umukobwa wiwe. Nyuma yaho gatoya ku itariki 12 z'ukwezi kwa 12 ni muri wa mwaka n'ubundi mu 1972, indege yaje guhaguruka ahantu bita i Montevideo ariko isagura n'ikirere cyo mu misozi ya Andes. Byari ibintu byari bikomeye kubera inkubi n'imvura. Byabaye ngombwa ko barara i Mendoza, bagiye gucumbika ahantu bita i Mendoza ni mu gihugu cya Argentine. Bari bategereje ko ikirere kiza guhinduka neza. Icyo gihe ikirere cyari kimeze nabi cyane, bagomba gutegereza ko ikirere kiza guhinduka neza kugira bakora ibyo bakora byose baje bagenda. Nubwo hari inzira ngufi yambukaga imisozi ijya igana muri Santiago, yari iteje akaga cyane kubera iyi misozi miremire yo muri Andes yashoboraga kuza kumanura indege yabo. Ibaze ko iyi misozi yari ifite uburebure burenga kuri metero 6,900. Indege ntabwo yashoboraga kuzamuka iyi misozi mu buryo bworoshye. Gusa babashije gukiza amagara yabo bwa mbere, nubwo ibi bavuze ngo bari gukiza amagara yabo ari byo byaje kubarangirana, biza kurangira n'ubundi baguye mu kindi gicuku. Kubera iyo mpamvu niyo mpamvu rero bahisemo inzira ndende, ariko iyo nzira yafatwaga nk'ari yo nzira yari yizewe uwo munsi. Inzira izenguruka ibanza kujya mu majyepfo, hanyuma ikazenguruka ikagaruka mu majyaruguru yerekeza Santiago. Ku wa gatanu ni ku itariki 13 z'ukwezi kwa 12 1972, ikirere ntabwo cyari cyaba neza cyane nk'uko babyifuzaga, ariko bari biteganyijwe ko bagomba kuza kugenda ku manywa. Umupilote yatinzeho gato, nyuma haguruka saa 8 kandi yari kugenda saa 6. Yagurutse saa 8:18 z'amanywa ava muri wa mujyi bari bacumbitsemo bitaga i Mendoza. Indege yatangiye urugendo rwayo uwo munsi, yaganaga mu majyepfo kugira ize kubona uko igenda. Umwungirije wa undi waje kugwishira indege bamwitaga Lugalala, pilot Lugalala, yatangaje ko bari bageze aho bagombaga kujya. Gusa ibyo yavugaga yaribishyaga, ntabwo yarebaga neza. Izi ndege ntabwo zarebaga imbere ko izi ndege ntabwo zari zifite tekinoloji ihambaye yari gutuma bareba aho bashije kugera, bituma bareba imisozi iri imbere yabo, ntabwo babashaga kubireba. Yavugaga ko biteganyijwe ko barenga mu gace ka Plancon mu isaha 1:21 bagahita bagera aho bagombaga kujya bakarenga imisozi ya Chile. Aho niho indege ziva mu kirere cya Argentine zinjira mu gihugu cya Chile. Iyo biza kugenda neza bari guhita bahindukira berekeza muri ya majyaruguru andi nababwiraga bagombaga kubanza kujya guca kuko bari babanje kujya guca mu nzira yo mu majyepfo, birinze ibyago byose baza gurana byo mu misozi ya Andes miremire babanje kujya gukata hepfo. Kuko rero uyu mustajeri w'indege Lugalala yari yamaze gutekereza yuko bari bagiye kugenda bakarenga imisozi ya Andes, yatangiye kugabanya uburebure bw'indege, atangira kumanura indege ajya kwitwarira hasi. Yarazi kageze ku kibuga cy'indege cya Santiago ari igihe gito akahagera. Gusa icyo batari bazi nuko iyo bari batekereje nk'inzira yoroshye ariyo nzira ari igiye kubata mu kaga kabo. Wakibaza ngo impanuka yaje kugenda gute?
wakwibaza ngo se wa mupilote mukuru Julius Cesar Ferradas we byamugendekeye gute? Ubwo yari amaze kwambuka imisozi ya Andes inshuro zirenga 29 uyu mupilote Julius Cesar Ferradas, ariko kuri uru rugendo yari ari gutoza umwungirije n'undi waje kugwisha ubuzima bw'abantu hasi, bamwita Dente Rugalala. Niwe uyu munsi wari ku buyobozi bw'indege bari kumutoza. Mu gihe bari hejuru y'imisozi ya Andes, ibicu byinshi byari byapfutse imisozi yose ku buryo batabonaga neza aho bari. Iyi ndege nubwo yari nshya yari ifite abapilote batari bazi kwitwara neza ko iyi ndege yari nshyashya. Ku isaha y'isa 9:21 z'amanywa bari bamaze kurenga cya kirere cya Plankton. Hari hashize iminota 3 gusa. Umupilote wungirije yatangaje ko bageze i Colisio, n'ahantu bari gusohokera mu misozi ya Andes bagahita binjira Santiago. Uwo munsi yese asaba uburenganzira bwo kugabanya uburebure bw'indege, maze arabyemererwa. Amaze kubuhabwa, ntago bari bazi ko indege ikiri hejuru y'imisozi ya Andes. Mu gihe indege yatangiraga kumanuka, yahuye n'umuyaga ukomeye cyane n'imivurungano myinshi mu kirere. Abagenzi bamwe babanje kubifata nk'urwenya, ariko mu kanya gato ibintu byose byaje guhinduka bibi. Teresa kuburi kujya Dubai. Ndabizi ko akunda abanyarwanda bamwe mushaka kujya Dubai. Waba uri hejuru y'inyanja ya Pacific, waba uri hejuru y'imisozi ya Himalaya. Iyi nkuru ikakuba se wabyifatamo gute? Indege yari hafi cyane y'imisozi. Ako kanya abapilote babonye urutare rw'umusozi ruhagaze imbere yabo cyane. Nta hantu ho kurukwepera bari bafite uwo munsi pe. Babizi iby'uwo munsi baburi ikintu bakora. Kuko nakomeje kubibabwira, izi ndege zo muri kiragiye ntabwo zari zifite tekinoloji ihambaye yo kureba imisozi iziri imbere, kuko kandi muri rano z'ubundi muri iriya misozi ya Andes harimo urubura rwinshi, hakazamo igikwa cyinshi ku buryo utabasha kureba ikintu kiri imbere. Niyo mpamvu indege baje gushiduka yaguye imbere y'umusozi, iri imbere y'umusozi ihita kwiza kugugonga ako kanya. Bagerageje kuzamura indege byihuse, gusa amazi yarenze inkombe uwo munsi. Indege yatangiye kunyeganyega bikomeye, bigeraho nahise nihagarara mu kirere. Aramu mu ndege zatangiye kuvuza ubuhuha. Abantu bari mu ndege bose bagize ubwoba pe. Abapilote bashyizeho imbaraga zabo zose bari bafite, ariko indege yaragoranye. Birangiye indege igonganye n'umusozi. Inshuro ya mbere kubita umusozi, inshuro ya kabiri kubita umusozi, kugeza naho ikubise no ku nshuro ya gatatu. Mu kanya gato igice cy'icyuma cy'indege cyakomerekejwe n'imisozi kiracika burundu. Icyo gihe cy'indege yari itangiye gutandukana. Zari zibumiyeho pe. Bibaje niba ibintu biri kuba ari inzozi barimo, gusa nabo birabacana. Ibyo byatwaye igice kinini cy'indege kuko yari imaze kugonga umusozi. Harimo n'imyanya y'abantu batatu. Ibikoresho by'abantu ako kanya byahise bigenderamo byose, n'abantu bamwe bahise bagenda. Kanya ngira ngo urabyumva, ako kanya ntago abantu bose bahita ko barukuka ngo bose ngo babone no muza kuba mw'abo bantu bose. Amababa y'indege nayo yakurikiyeho. Uko indege yagendaga itsuka ku musozi, ibintu byakomezaga kuba bibi. Mu kanya gato indege yari isigaye ari igice kimwe gusa, ariko kubera umuvuduko ukabije yakomeje kugendana imbaraga zayo. Ngira imbaraga z'indege murazizi. Yaje kunyera ku rubuga rw'umusozi ku muvuduko mwinshi ugera ku birometero 350 ku isaha, imanuka metero zirenga 700. Amaherezo yaje kugonga ikirundo cya barafu cya ice, ihita ihagarara bitunguranye. Dore nk'abantu baribaza ibibabayeho nabo bumve barume. Dore ngo abantu baribaza ibibabayeho nabo bumve barume. Suri we wabigenza gute kuko? Gusa imbaraga z'iyo mpanuka zaje kwangiza iyi ndege burundu. Iyi ndege burundu muraza gukomeza kwibona kwa aya mafoto ndi gukomeza mbereka ukuntu indege yari yamaze kuba. Byangije indege burundu pe. Abapiloti bombi urugendo rwabo rwarangiriye aho ngako kanya. Wa piloti w'umustajeri byamurangiriye ako kanya, na wa undi mukuru uwo munsi ntabwo byagenze neza. Imyanya y'abantu batatu ako kanya nayo yahise icika. Abagenzi bateranwa mu ndege basigara nta muntu
Rush Up Media! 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 ahantu bahitaga muri Glacier of Tears, ni nk'ikibaya cy'urubura. Glacier of Tears, ahantu hari ubukonje bukabije cyane ku buryo abantu kwihanganira byaje kubagora pe. Iyi nkuru y'akababaro yaje guhinduka urugamba rwo kubamo. Wakibaza ngo byagenze gute ibintu byose bimaze kuba, wakibaza ngo se we wakora iki ibintu byose bimaze kuba. Gusa ntabwo baje kwiheba, baje gusaka uburyo nabo babaho bakikura mu ibibazo byose. Nyuma y'impanuka ntabwo bose bari bamaze gupfa nabibabwiye, ariko mu kanya gato igice cy'inyuma cy'indege cyaracitse kandi bari bakiri mu ndege, gitwara abantu benshi bajyana nacyo, aba bantu benshi bajyana nacyo bose baza gupfira muri iyo ndege. Abantu benshi bahise bakomerekera ako kanya, bituma ako kanya director abantu 5 bahita bapfira, ubuzima bwabo buragenda. Mu masegonda make yakurikiyeho abandi baguye hanze y'indege bagwa mu rubura rwinshi, ubukonje burabakubita pe. Barapfuye, barapfa kandi wumve ngo barapfa. Agira ni intambara iri kuba. Abandi bakomeje gupfa buhoro buhoro, bagenda bazira ubukonje, ibibazo by'ihumeka, babuze uburyo bahumeka, ibintu byinshi, bazira ibintu byinshi. Ngira ngo nawe urabizi hari ahantu mwirambisuzi n'ibintu biba bikomeye cyane. Igice gisigaye cy'indege ngira ngo urabyumva cyari cyamaze kugonga urubura, imyanya yaracitse igonga imyanya y'abagenzi, ibintu byinshi bihinduka bibi pe. Nawe urabyumva, abantu bapfaga umunsi ku munsi. Gusa n'ikintu cyari kibabaje, bari basigara abantu, iyo kipe ya rugby Old Christian Club yari ifite muganga wayo wagendaga ku kibuga akaza kubavura abantu bari kuba bari gukina muri match. Uwo munsi muganga yitabye Imana. Gusa nubwo hari hapfuye abantu benshi, abantu 33 ku munsi wa mbere bararokotse. Muri ba bantu 40 bose nakubwiye bari muri indege, ku munsi wa mbere byari bicyoroshye. Gusa nakubwiye ngo uraza gusanga kuri uyu musozi w'iyi nkuru ari abantu 14 bonyine babashije gutaha, ariko benshi muri abo bari bakomeretse bikomeye. Amaguru yari yavunitse, imibiri yari yakomerekejwe bikomeye. Gusa abanyeshuri babiri b'ubuganga aribo nakubwiraga, Roberto Canessa na Gustavo Zerbellino, bahise batangira gufasha abantu bari bakomeretse. Hari abanyeshuri babiri b'ubuganga nk'uko maze kubibabwira bari muri iyi ndege, umwe amwitaga Roberto Canessa na Gustavo Zerbellino. Gusa ntabwo bari babaganga, ariko nyine iki gihe bari abanyeshuri b'ibintu bagombaga gufasha bagenzi babo. Wa mugabo nababwiye bitaga Nando Parado yari yakomeretse cyane ku mutwe, yaryamye iminsi 3. Nabyita ko yari yaguye muri koma kuko ntabwo yari azi ikintu cyari kiri kujya mbere. Amaze kubyuka yabyukiye ku nkuru mbi, nyina yari yapfuye na mushiki we yari hafi gupfa pe. Ibintu byari byamurangiranye. Yagerageje kwita kuri mushiki we wari usigaye, ariko ako kanya nyuma y'iminsi mike mushiki we nawe ntabwo byaje kumugendekera neza. Mu gihe ibi byose byabaga bashakaga kubatabara, bari baratangiye kubashakisha, ariko ntabwo byari gushoboka. Indege nyinshi zanyuraga hejuru yabo, ariko bari bahishwe mu rubura pe. Ntabwo zabashije kubabona kubera ko indege yabo yari yahishwe mu rubura cyane. Urubura rwari rwayikingije kandi iriya ndege nayo yajyaga gusa umweru ukuntu. Byari byakomeye pe. Gusa abarokotse bagerageje kugenda bandika ubutumwa SOS ku gisenge cy'indege bakoresheje biriya bintu bita lipstick, ariko byari bito cyane ntabwo bigeze bibona. Ngira ngo kiriya kimenyetso cya SOS gisobanuye ubufasha. Abantu bari kuba bari mu ndege hejuru mu kirere bari kujya bareba hasi bakabona SOS, bakamenya ahantu hari ubufasha, bityo bakabasha kumanura indege ngo bakaza bakabatabara. Gusa ibyo byose byabaye ubusa pe.
bakoze ikimenyetso ku rubura ariko ntacyo byatanze. Ku munsi wa kane haje inkuru nziza, gusa iyo nkuru nziza byaje kurangira yari ibaye inkuru mbi. Babonye indege ibarengaho hejuru yabo. Uwo munsi icyizere cyarazamutse, gusa undi mwaka bahuye nawo babonye ya ndege ikomeza irabarengaho, irenga kuri cya kimenyetso cya SOS. Indege irahita irakomeza. Nibwo ibikorwa by'ishakisha byakomeje kubaho. Nyuma y'iminsi 8 irangiye, nibwo ku isi yose bemejwe yuko aba bantu bose bari muri iyo ndege bapfuye. Gusa byari yabaje cyane kuko bakomezaga kubyumva kandi bari bagihumeka. Byari bikabije pe. Byari inkuru n'amarira menshi, byari inkuru y'agahinda. Ko mu cyumweru cya mbere abandi bantu 5 baje kwitaba Imana bazize ibintu by'ibikomere byinshi cyane. Bari bakomeje bagenda bahura nayo mwirampanuka, abandi bicwa n'ubukonje. Byari bimeze nabi. Abasigaye batangiye guhinduza ibisigazwa by'indege, batangira kubigira ubuhungiro bwabo. Bakoresheje imyanya yacitse, imizigo n'urubura, bakora ahantu bajya bikinga. Gusa n'ubundi ubukonje bw'urubura bwari bimeze nabi mwira misozi ya Andes. Bashakishije uburyo bwo kubona amazi, bakoresha ibyuma by'indege bakora ibikoresho bishongesha urubura. Gusa ubuzima bwari bugoye pe. Ndakugira nkwibutse n'ubundi ko bari bakiri mu misozi ya Andes. In Russia Media. Kora subscribe. Bakoze amadarubindi yihariye kugira ngo birinde ubuhumyi bwari bari kuzaterwa n'uburangira ngo urabizi iyo uri muri biriya bice by'ira misozi miremire ugomba kuba wambaye izi rinete. Ni rinete zabugenewe ku buryo rubura dushobora kukujya mu maso ku buryo rwagutera ibintu izira ndwara z'ubuhumyi. Ni ibintu byinshi zishobora kwangiriza amaso rubura. Bambaye imyenda yari ibonetse muri ibyo bintu byose bagendaga basanga mu ndege. Gusa ibi byose babikoraga kugira bakomeze kwirinda buno bukonje bw'urubura. Ariko ikibazo cyari gikomeye kurusha ibindi yari ikibazo cy'inzara. Nta biryo bari bafite. Ku munsi wa 11 babashije kumva radiyo bari babonye. Uyu munsi bumvishe inkuru mbi ari yaje gutuma benshi muri bo icyizere bari bafite cyo kuzarokoka, icyizere bari bafite cy'ubuzima cyari kirangiriye aho ngaho uwo munsi. Bumvishe inkuru mbi nawe kumva nawe kumva urebye, kumva ubuzima burakurangiranye. Bumvishe ko bya bikorwa byo kubashakisha byari byarahagaritse. Byari bisobanuye ko ikintu kimwe gusa ari ukwizera ko nta muntu n'umwe ukiriho. Icyizere cy'ubuzima cyari cyarangiye uwo munsi. Bamwe batangiye kurira, abandi barasenga, abantu bariheba. Gusa nubwo byagenze gutya, umwe muri be yaje kuvuga amagambo yahinduye byose. Umwe mw'aba bantu bari basigaye mu iyi ndege batari babashije gupfa, yaje kuvuga amagambo yari akomeye. Wakibaza ngo yavuze aye magambo. Aya magambo yaravuze uyu munsi, uyu mugabo bamwitaga Nando Parado. Amagambo yavuze uyu munsi yaje kuvuga ati ibi ni inkuru nziza kuko bivuze ko tugomba kwikiza ubwacu. Kuba twumvishe iyi nkuru bisobanuye ko yuko twe tugiye kugenda tukishakira ubufasha, ahubwo ni inkuru nziza kuba tubyumvise. Twari kuzaguma hano dutegereje ubufasha kandi ubufasha bwararangiye, nta bufasha tuzabona. Gusa aya magambo niyo yabahaye imbaraga zo gukomeza kubaho. Icyemezo gikomeye cyaje gutuma babaho uwo munsi bagishyize mu bikorwa. Mu minsi yakurikiyeho abarokotse batangiye guhura n'ibibazo bikomeye kurusha ibindi byose. Nakomeje kubibabwira n'icya kibazo cy'inzara. Inzara yariyongereye, nta byo kurya bari bafite. Bari bamaze iminsi mu butayu basigaranye utuntu tw'udushokora dukeya, amavuta make cyane, imbuto nkeya cyane, inzoga nke cyane. Nta bindi byo kurya bari bafite. Ibindi byari byaragendeye mu ndege.
gusa nyine iyo mwasigaye gutya mubasha kugabana neza, bakomeje kubigabana neza, ariko byamaze icyumweru kimwe cyonyine birarangira pe, ubuzima bwaragoranye. Icyo gihe nta kintu na kimwe cyari gisigaye, gusa ukuntu byagenze mbikubwiye ntabwo wabyumva pe. Uwo munsi bagerageje kurya ibintu bitari ibiryo. Ibaze kuba wambaye umukandara, ukaba wambaye umukandara w'uruhu, ugatangira kujya uwuhekenya uwukanjakanje, turiya tuntu twose ufite two mu ruhu, ziriya nkweto zawe byose, imyenda wambaye yo mu ruhu, ukajya wirirwa uyikanjakanje umunsi wose. Icyo cyemezo cyarafashwe uwo munsi, gusa nubwo bafashe icyo cyemezo byari bigoye pe, byarabarembeje kurushaho. Nta bimera bigeze babona icyo gihe, nta nyamaswa, nta kindi kintu na kimwe cyo kurya cyari hafi y'aho hantu bari bari. Mu gihe bari bamaze kumenya ko nta muntu uzaza kubatabara, nicyo cyemezo gikomeye cyane baje gufata kurusha ibindi byose. Baje gukoresha icyemezo kibi cyo gukoresha imibiri y'ababo bari baramaze kwitaba Imana kubera iyi mpanuka, babasha gutabara ubugingo bwabo. Ndavuga icyo gihe ni ukurya iyo mibiri yabo y'abari bamaze gupfa. Byari icyemezo gikabije, kandi cyari gikabije pe, nawe urabyumva. Cyari gikomeye mu buryo bwabo, byari bibakomereye kugira ngo uri inshuti yawe, abavandimwe bawe, b'abana bawe wari ufite mwari muri kumwe mu ndege, ukabona batangiye kubanza batangiye kubarya. Byari bikabije pe. Bamwe barasenze basaba Imana yonyine ngo abe ibasha kubayobora, gusa batekereje ko wenda bapfuye baba bahaye ubuzima bwabo kugira ngo abandi babeho. Iyi mibiri y'abapfuye yatangiye kugaburira abandi bariho uwo munsi, abandi bari bariho batangiye gutungwa na babandi bari bamaze gupfa. Ubuzima bwabo babasha kugenda neza uwo munsi. Mu mpera nta yandi mahitamo yari asigaye, batangiye uwo muhango pe. Hari abari barifashe ariko batangiye kurya nabo babana. Uwo munsi ibintu byagenze nabi guhera uwo munsi. Ibyemezo byari byamaje gufatwa, kuko umuntu umwe muri bo yari amaze gufata agace gatoya cyane ku bantu, agerageza kukarya. Mbega iminsi ngaraba mibi, mbega iminsi 72, si iminsi ari we wazayibagirwa mu buzima bwawe. Ibintu byari bikabije cyane. Inzara yaje gukubita abantu ku buryo butabaho. Ku ikubitiro ho wabyumvishe baryaga uruhu rw'inyama, uruhu ibintu by'imikanda akaba ari byo birirwa bahekenya. Gusa kuri finali na bende bari bafite byaje gushyira basigarana ibikoze mu byuma muri metos, abari byo basigarana byonyine. Uwo munsi imibiri y'abantu yarariwe. Gusa nubwo bakomeje kurya imibiri y'abantu, wa mugabo naje kubabwira waje kuvuga amagambo yarakomeye cyane bitaga Nando Parado. Ngira ngo urabizi ko mama we na mushiki we bari barapfuye ku ikubitiro. We yakomeje kurinda imibiri ya nyina na mushiki we ngo ntizakoreshwe. Yari akibafitiye urukundo rwayo rukabije cyane. Iyi mibiri yo ntabwo yigeze ikoreshwa, wapi byaranze. Nando Parado yakomeje kurinda mushiki we. Ibi byose byaberaga mu bukonje bukabije, aho ubuzima bwabo bwari buri kwarurwa ku ntoki, icyizere cy'ubuzima ari gikeya. Gusa nta yandi mahitamo yandi bari bafite. Ubukonje bwonyine bari bafite nibwo bwagombaga kurangiza ubuzima bwabo, nibwo bwagombaga kugera ku iherezo ry'ubuzima bwabo. Gusa nubwo byangize gutyo, mu ijoro ryo ku itariki 29 z'ukwezi kwa 12, uwo munsi yari yashize imyaka, ubu munsi yari yasize iminsi 16, iyo mpanuka yari imaze kuba. Inkangu y'urubura yaje kongera yibasira aho bari bari, dore ngo na ya sosi bari bamaze iminsi bapangiragwa mw'inshisha yinjiriye mu ndege bari baryamyemo. Indege yuzura urubura rutangira gushonga. Ngira ngo urabizi nta cyago na kimwe kijya kiza ngo kigira abantu gisiga.
ako kanya abantu 8 mu masegonda make bahise bitaba Imana, harimo na wa muyobozi wabayoboraga bitaga Marcelo Perez. Uyu muntu niwe wabaga icyizere umunsi ku munsi. Urupfu rwe rwaje gushengusha abantu benshi cyane pe. Abasigaye bafungiye mu rubura imbere mu ndege batangira kubura umwuka kuko indege yari yakubiswe cyane n'igice cy'ubura cyari kimaze kumanuka hejuru ako kanya. Byari bitangaje, byari biteye ubwoba, byaragenda, byari amayira, byari amaraso menshi cyane. Gusa bagerageje gukora umwobo mu rubura kugira ngo babone umwuka, babone aho baza guca. Bakoze umwobo muri rwa rubura rwari rwabaguyeho babone umwuka ubasha kuva hanze. Gusa ibi byaje kubahira, ariko nubwo byabahiraga nta cyizere cy'ubuzima bari bafite pe. Byari ibintu bikomeye cyane. Nyuma y'iminsi 3 rero baje gusohoka muri urwo rubura, ariko baza guhura n'umuyaga mwinshi n'ikirere gikabije. Byabaye ngombwa ko basubira muri ya ndege. Iyo nkangu niyo yabaye igice kibi kurushaho. Iyo nkangu bari bamaze kurengamo, iyo nkangu yari imaze kubakubita. Nicyo kindi kintu kibi cyabayeho cya mbere. Muri ya minsi 72 bari bamaze aho ngaho, iriya nkangu yarabashegeshe, yica benshi, babuze umwuka, hafi ya bose benda gupfa. Gusa nakomeje kubwira ko iyi nkuru yari icyizere cy'ubuzima. Gusa urabyumva, umuyobozi waho yari amaze gupfa, hagombaga kuza abandi bantu bagombaga kumusimbura. Batangiye gutegura neza ubuzima bwabo, bashakisha ibiryo, bakajyayo bagabagabanya umunsi ku munsi, banakomeza kwizera ko bazarokoka. Ngira ngo icyizere cy'ubuzima cyo cyari gitangiye kuza, nubwo byari bikomeye. Bamwe bari bafite icyizere, abandi barihebye. Byari ibintu bikomeye cyane pe. Batekerezaga ko Chile iri hafi, ariko ntabwo bari bazi neza aho yari. Nta map bari bafite, nta GPS bari bafite. Iki gihugu cya Chile bari bari kwerekezamo cyari kiri kilometero 80. Byari ibintu bikomeye cyane pe. Mu minsi yakurikiyeho batangiye kugerageza gusohoka, bagashakisha inzira. Bimwe mu byabaye ingenzi kugira ubuzima bwabo bwongere kugaruka ku murongo. Uko babonye igice cy'indege kirimo ibikoresho byari bikiri bizima, babonye uturyo dukeya, imiti n'indi myenda yo kwambara n'ibindi byabafashije kongera imbaraga zabo. Uwo munsi akizere ko ubuzima karongeye karagaruka, kuko nibura bari babashije kubona ikintu bazongera kurya. Bari bamaze iminsi myinshi bagenda barya imibiri y'abagenzi babo bose bari baramaze gupfa. Ari inkuru ibabaje kandi inkuru yari ikomeye cyane. Aho niho hatangiriye igitekerezo gikomeye, igitekerezo abambere bumvaga ko kidashoboka, igitekerezo cyaje guhindura ubuzima bwabo cyo kujya gushakisha ubufasha. Byari ibintu bikomeye cyane pe. Wakibaza ngo se bundi byabagendekeye gute bari abagabo 3 bagiye gushakisha ubufasha nyuma y'amezi menshi mu rubura? Kugira ngo urabizi bamaze amezi 2 n'igice muri rubura. Amezi 2 yari ari gushira. Abarokotse baje gufata umwanzuro umwe rukumbi, kuko byari byabakomeranye pe. Ibi ntabwo byari biri kugenda. Babonaga ko n'ubundi bakomeje kwicara aho ngaho, ihereza ari ugupfa ryose, ko n'ubundi ibikorwa byo kubashakisha byari byarahagaze. Bagerageje gukoresha radiyo, ariko byaranze. Bakumva kuri radiyo buri munsi bavuga yuko abantu bapfiriye muri rwa rubura, nyamara bose bari bakiri bazima. Kugira ubuzima bwabo bwongere kugaruka ku murongo. Uko babonye igice cy'indege kirimo ibikoresho byari bikiri bizima, babonye uturyo dukeya, imiti n'indi myenda yo kwambara n'ibindi byabafashije kongera imbaraga zabo. Uwo munsi akizere ko ubuzima karongeye karagaruka, kuko nibura bari babashije kubona ikintu bazongera kurya. Bari bamaze iminsi myinshi bagenda barya imibiri y'abagenzi babo bose bari baramaze gupfa. Ari inkuru ibabaje kandi inkuru yari ikomeye cyane. Aho niho hatangiriye igitekerezo gikomeye, igitekerezo abambere bumvaga ko kidashoboka, igitekerezo cyaje guhindura ubuzima bwabo cyo kujya gushakisha ubufasha. Byari ibintu bikomeye cyane pe.
Wakibaza ngo se ubundi byabagendekeye gute bari abagabo batatu bagiye gushakisha ubufasha nyuma y'amezi menshi mu rubura, kugira ngo urabizi bamaze amezi 2 n'igice muri rubura. Amezi 2 yari ari gushira. Abarokotse baje gufata umwanzuro umwe rukumbi kuko byari byabakomeranye pe. Ibi ntabwo byari biri kugenda. Babonaga ko n'ubundi bakomeje kwicara aho ngaho, ihereza ari ugupfa ryose ko n'ubundi ibikorwa byo kubashakisha byari byarahagaze. Bagerageje gukoresha radio ariko byaranze. Bakumva kuri radio buri munsi bavuga yuko abantu bapfiriye muri rwa rubura nyamara bose bari bakiri bazima. Abari bafite battery bagerageje kuzishyira muri machine zabo, gusa nta kintu bigeze babona. Network zaranze, bakwiriza ubutumwa bikanga, nta network nta kintu kimwe cyari kugombaga kuba uyu munsi. Byari bikomeye pe, byari bibabaje. Icyizere cyo kuza gutabarwa cyari gikomeje kwereka abantu bari hano bose ko ubuzima bwabo bugiye kurangira. Gusa baje gufata icyemezo gikomeye, abagabo batatu, ko bagomba kuzamuka imisozi bakajya gutabaza, bakajya kuzana ubufasha. Ariko hari ikibazo gikomeye, ubukonje bwa nijoro bwashoboraga kubica. Kuko mwira misozi ya Andes muri rubura ubukonje abari bwinshi, umunsi ku munsi ubukonje ku manwa bari bwinshi, nijoro ubukonje abari bwinshi. Byari bikomeye pe. Gusa nubwo byagenze gutyo, abo bagabo batatu baje kuzana icyerekezo cy'ubwenge. Baboshye igitambaro kinini cyane bari kujya baryamamo nijoro cyari kizwi nka sleeping bag. Icyo nicyo bari kujya baryamamo nijoro, cyari kujya kibarinda buriya bukonje bwose bwa nijoro. Gusa iki gitambaro cyabafashije iminsi myinshi yo mu rugendo rwa nijoro, aho nta hantu namwe babashaga guhurira n'ubukonje igihe babaga baryamyemo iki gitambaro. Wakibaza ngo se ko ibintu byose bari barabibuze, nta kintu bari bafite, imyenda yari yarashize bagenda bayihekenye bayikanja nka shikarete, ko ibintu byari byararangiranye. Wakibaza ngo kiriya gitambaro byagenze gute? Hari udusigazwa tw'imyenda mikeya bagiye bakoresha, insinga z'ibintu byari bitwaye muri ya ndege bagiye bakoresha, ibintu byinshi n'ibisigazwa by'indege nibyo bakozemo ya sleeping bag. Barakomeza baragenda. Mu gihe cyose bateguraga ibyo bintu, abantu bakomezaga gupfa umwe ku wundi. Ibintu byari bikomeye. Iminsi yari ibaye 60, indege ikoze impanuka. Iminsi yari ibaye myinshi, ngira munabizi amezi 2 yarashize. Uwo munsi amezi 2 yarashize, byaragoranye pe. Uwa nyuma yaje gupfa muri abo bose ku munsi wa 60. Icyerekezo cy'ubuzima cyarabuze pe. Amahirwe y'ubuzima bwabo bose bayashyize munsi ya 0. Bumva ko bibarangiranye. Gusa abantu bose nta kintu na kimwe bari bakiringiye. Gusa nubwo byagenze gutyo ku itariki 12 y'ukwezi kwa 12 mu 1972, aba basore baje gufata icyemezo cyo kugenda uko bari bamaze gukora sleeping bag bazajya baryamamo nijoro. Aba basore ni abasore batatu bari bakomeye. Umwe bamwitaga Nando Parado, Roberto Canessa na Antonio Vicentino. Nta bikoresho byo kuzamuka imisozi ariko bari bafite, nubwo bapangaga urugendo rwose. Nta map bari bafite nimwe, nta campus bari bafite, nta ni technology bari bafite ku buryo bari kugenda mu misozi bakabasha kumenya ahandi hantu bari kujya gushakira ubufasha. Byari ibintu byari bigoye cyane pe. Gusa bari bafite ikintu kimwe gikomeye cyane. Bari bafite intwari imwe ikomeye cyane yagombaga gutuma babasha gutsinda ibigeragezo byose bari guhura nabyo. Bari bafite intwaro ya nyayo. Intwaro yari icyizere cyo kubaho. Batangiye kuzamuka imisozi miremire cyane, ku butumburuke burenga metero 3600. Umwuka wari muke, urubura rwari rwinshi, rimwe na rimwe rukababuza kugenda. Gusa nakubabwiye ko bari bafite icyizere cy'ubuzima. Rimwe mu gihe bajyaga bacengera mu rubura bakarunyereramo, ibintu bikabacanga. Gusa icyizere cy'ubuzima cyari cyinshi. Ijoro ryarageraga bakaryama muri ya sleeping bag yabo nababwiraga. Kandi iyi sleeping bag niyo yaje kubarinda urupfu. Byaragoranye cyane. Iyi minsi y'urugendo nayo yaje kubabera iminsi mibi cyane. Noneho nakubwira ngo ijoro rya mbere aba basore ba Nando Parado bagiye, iryo joro ryabereye ribi cyane kurusha ayandi yose. Umuyaga wari mwinshi, ubukonje bwari bwinshi, bari hafi gupfa nubwo bari muri ya sleeping bag. Ibaze none iyo baza kugera nta sleeping bag, ese bari no kurenza 1/2 cy'ijoro? Ntabwo byari gushoboka.
Gusa icyizere cy'ubuzima cyari cyinshi, abasore barakomeje. Nyuma y'iminsi 3 bageze ku mpinga y'umusozi. Icyizere kiragaruka kuko iki gihe bari biteze ko bagiye kugera mu gihugu cya China. Bari bazi ko bagiye kubona ibibaya by'ibyatsi, bari bazi ko bagiye kubona ubuzima. Gusa uwo munsi ikintu babonye cyarabacecekesheje bose pe. Babonye imisozi, babona imisozi myinshi itarangira, babona imisozi babura iherezo ryayo. Umwe muri ba bagabo 3 yaravuze ati, turapfuye noneho biraturangiranye. Gusa wa musore ufite umutima ukomeye bita Nando Parado, we ntabwo yigeze acika intege. Uyu musore Nando Parado yaje kuvuga n'ubundi amagambo yaje guhindura urugendo rwabo, abongerera imbaraga mu rugendo rwabo. Yaje kuvuga amagambo agira ati, nahitamo kugenda mpura n'urupfu aho kuwicara ngo ndutegereze urupfu ruze kunsangaho, n'igihe nakomeza ubu nkagenda nkajya guhura n'urwo rupfu bavuga, aho kugira njyewe nicare nkomeze ntegereje urupfu pe. Ayo magambo uwo musore Nando Parado yavuze yongeye kuzamurira abasore 3 bose imbaraga. Bamenye ko urugendo rwabo rutari ubw'iminsi mike, bamenye ko urugendo rwabo rwari rugiye kuba rurerure kurusha uko barutekerezaga. Gusa bafashe icyemezo gikomeye, bakomeza urugendo. Gusa ndakubwira ngo nubwo ibintu byose abantu benshi muratangirana, gusa uko mwatangiye ntabwo ariko mugerayo. Uyu musore Visiting bari bajyanye ari 3 yaje kwiyunduka bagenzi be abasiga bonyine, asiga uyu musore Nando Parado, asiga n'uyu nguyu Kanesa. Bakomeza urugendo bonyine. Uyu Visiting asubirayo, niba yaragezeyo uko byagenze simbizi, turaza kubera ku nkuru ku musozo w'iyi nkuru. Aba basore 2 gusa basigaye ari bonyine, uyu nguyu Nando Parado na Kanesa, basigara muri ya misozi idafite iherezo. Asi wari usubiye inyuma Visiting we yari kubigenza gute? Yari yiteze guhura n'ibiti mu misozi y'igitondo, yari agiye kongera gusubira inyuma n'ubundi nta map afite. Byari bitangaje n'ubundi pe. Batangiye gukurikira ikibaya bizeye ko kizabagezaho abantu batuye. Nubwo ibintu byose byasaga nk'ibabwira yuko bagiye gupfa, aba basore cyane cyane Nando Parado ntabwo yigeze atakaza icyizere cy'ubuzima umunsi n'umwe. Yari azi neza ko hari inzira kandi ko bagomba kuyibona. Gusa mu musozo w'uru rugendo haje kubaho iherezo ry'urugendo rwabo rwose. Haje kubaho gutabarwa kwa ba bantu bose bari barasigaye inyuma. Ba bantu 14 bagera kuri 14 bari barasigaye muri ya misozi bategereje ubutabazi. Haje kubaho gutabarwa kwabo. Imisozi itagira iherezo, icyizere cyari hafi y'ubuzima. Kanesa yaravuze ati n'ubundi turapfuye. Ase wakibaza ngo impamvu Kanesa yavuze ngo turapfuye nyuma ya icyizere cy'ubuzima kikagaruka. Yaramubwiye ati, nahitamo kugenda mpura n'urupfu aho kurutegereza. Aya niyo magambo n'ubundi Nando Parado yongeye gusubiramo wa musore Kanesa bari mu rugendo. Bafashe icyemezo cyo gukomeza nubwo batari bazi aho bagana. Bamanutse imisozi indi minsi 7. Icyo gihe none inzara yari imaze kuba nyinshi kuko impamba y'ibiryo bari barajyanye yari imaze gushira. Barananiwe pe, intege zari nkeya cyane. Gusa uko bagendaga batangiye kubona ibimenyetso by'ubuzima. Ikintu cya mbere babonye inyoni mu kirere. Ubundi ibintu uzareba cyane akenshi uri kugenda muri ziriya nyanja cyane zikomeye, ziriya nyanja za Atlantique, za Pacifique, ugenda urimo hagati nta gisigara kimwe ubasha kubona mu kirere. Iyo rero mwabuze icyizere cy'ubuzima muri kugenda muri iriya nyanja, wenda ubwato bwanyu bwarabuze control, bwarabuze na compass, iyo mugeze imbere y'inyoni mukabona inyoni nyinshi mu kirere bisiga bitangiye kuguruka, ako kanya icyizere cy'ubuzima kiraza. Aba bagabo 2 nabo niko byabagendekeye muri iriya misozi. Ubwo babonaga igisiga mu kirere kiri kugenda, basi bongeye kugira icyizere cy'ubuzima. Nyuma yaho ubuzima ndakeka bwari bugiye guhinduka. Babonye kimeze nk'inka. Aho niho babashije kumenya yuko bari bageze hafi y'abantu. Ku munsi wa 9 w'urugendo rwabo babonye abagabo 3 ku mafarashi. Dore ngo barishima, dore ngo Imana isubiza amasengesho yandi basigaye basenga. Ibintu bigenda neza. Abo bagabo 3 bababonye hakurya y'uruzi. Gusa nubwo babonye hakurya y'uruzi, imyaka yari myinshi pe. Bari bagifite imbogamizi nyinshi cyane.
kuko urusaku rw'uruzi rwinshi byonyine ubwarwo rwari gutuma batabasha kubahamagara ngo abo bagabo bari bari ku mafurashi babashe kubumva ko bakeneye ubufasha. Urusaku rwari rwinshi, gusa aba bagabo bari bakomeje kugira icyizere cy'ubuzima cyane, kandi burya bivuga yuko icyizere ari cyo cyubaka ibintu byose. Umugabo umwe wari uri ku ifurashi yaje kubabona, abahereza ijisho ryiwe, yaje kubabwira mu ijwi riranguriye cyane avuga cyane ati ejo. yavuze ejo gusa, abo bumvishe ejo, kuko iyo uwo mugabo ataza kugaruka ubuzima bwari kurangira ngo, kuko ntabwo babashaga kwambuka urwo ruzi, nta kintu bari bafite bari kwambukisha uwo mugezi muremure. Gusa bukeye bwaho uwo mugabo yaje kugaruka, afata urupapuro arwandikaho, arushyira ku ibuye, aruterera wa musore wari ufite icyizere cyane bitaga Nando Parado. Nando Parado nawe yaramusubije ati duturutse mu ndege yakoze impanuka, tumaze iminsi 10 mu rugendo tugenda tuza gushaka ubufasha. Hari abantu 14 basigaye hejuru, basigaye hagati mu misozi ya Andes, badafite ibintu byo kurya, badafite buri kimwe, badafite imyenda yo kwambara, bafite imirambo myinshi iruhande rwabo haryamye ababo bose bari bagiye bapfira muri urwo rugendo. Turarembye cyane n'umudutabare vuba. Umugabo bahuye bamwitaga Sergio Catalan, nawe ni umuntu nk'abandi yese yumva uburemere bw'icyo kibazo. Yabanje ahereza Nando Parado n'uwo bari basigaranye, abahereza umugati, hanyuma yiruka amasaha menshi arenga 10 ajya kureba ubufasha. Ibaze yirutse amasaha 10 n'ubundi kuri ya farashi yiwe. Ngira ngo urabyumva n'ubundi urugendo rwari rukirimo rwari rwinshi. Gusa noneho cya cyizere cy'ubuzima cyari cyizewe 100%. Inkuru yakwiriye hose ko abantu bakira amahoro, mbega ngo imiryango yabo yasigaye irongera kwishima. Gusa nubwo bishimaga, benshi muri bo bari bamaze kwitaba Imana. Ku itariki 22 z'ukwezi kwa 10 1972, ku itariki 19 z'ukwezi kwa 12 mu 1972, indege za helikopteri zagezeho impanuka yari yabereye. Ni muri ya misozi miremire ya Andes. Gusa nubwo bahashije kuhagera, abantu babatwaye muri stere ebyiri, kubera ko iyi misozi miremire ntabwo bari kubasha gushyiramo abantu benshi. Babashije gutwara abantu bamwe, abandi baza kubatwara ku munsi ukurikiye. Ubwo umunsi ukurikiye baje kubatwara ni ku itariki yakurikiye uwo munsi. Iyi minsi 72 yari ishize, abari bazwi ko bapfuye bari guhangana n'ubuzima bwabo, bari guhangana n'ibibazo by'ubuzima byinshi muri misozi ya Andes, mu rubura, mu bukonje, mu nzara ikabije, imbere y'imirambo yabo y'abapfuye barya imibiri ya bagenzi babo kugira barengere ubuzima bwabo. Gusa nyuma y'amezi 2 n'igice, cya cyizere cy'ubuzima cyaje kugerwaho. Inkuru yabo yise kwira isi yose, ihinduka imwe mu nkuru zikomeye z'abantu barokotse mu mateka y'impanuka zose z'indege zagiye zibaho. Gusa uko byagenze, abantu 16 bonyine nibo babashije kurokoka mu iyi mpanuka y'indege yari yabaye yarimo abantu bose bangana kuriya. Icyo bakoze nticyari gisanzwe, bararwanye, barihanganye, gusa baje gutsinda. Iyi si inkuru y'impanuka gusa, ni inkuru y'icyizere cy'ubuzima, ni inkuru y'ubutwari yaje guhindura ibintu byinshi. Ni inkuru yerekanye yuko nubwo ibintu byaba bibi, umuntu ashobora kurwana akaza kwisora mu ibyo bintu bibi. Icyizere cy'ubuzima cyaragarutse nyuma y'ayo maganya yose. Icyo gihe isi yose yaje kumenya abo bantu. Inkuru yabo y'ubuzima yarangiye gutya. Ndagira ngo ugende kandi subscribe muri video wayikunze Rushup Media. Gusa ko twajya tugukora video yose ushaka, igitekerezo cyawe waza ukagishyira hano muri comment. Rush, ciao ciao.